bakunda Yesu nimugire mu kiyo. Mani mbubu mbubishu. Mazina yanjye bayababwiye nitwa Damien Mugabe Editas. Mazina haye ndahari bamwe babizi cyangwa abandi ntarimenye mukiri mu Rwanda cyangwa mu Bugesera vuba. Ariko niba hari nk'abavuye bavuye mu nkambi, hari igihe najyaga nkorayo amateraniro makuru rimwe na rimwe. Aba ari hari ibyumba nakakoze amateraniro makuru, ariko nigeze no kuzana groupe nini y'Abakoreya. Hari ibyumba mu mujyi dukora ifuna muri stade, ndetse bavura abantu batanga marinete n'ibindi n'ibindi. Yenda icyo bamwe bakibuka. Ariko nitwa Fordas, nkaba nkomoka mu Rwanda. Nanjye muri nakoraga muri kaminuza y'Abadivantisite umunsi wa karindwi witwa AUCA, Adventist University of Central Africa. Muri iyi minsi nkaba atariho ndi gukora, hashize umwaka ndi umwarimu wigisha muri kaminuza iri hano muri California bita WIMA Institute. WIMA ni ahantu heza cyane. Bamwe muri mwe mushobora kuba mwarahumvise, ariko niba mujya mwumva ngo New Start. New Start nabyumvise mu kino mu Rwanda niho bikomoka iyo acronym. Kuko nibo ba mbere iyo acronym, iyo ayo magambo yungikanyije yakwiye mu Adventist hose. Bivuga ngo bita ku bintu bya sante cyane, bya health, by'ubuzima. Iyo New Start abafite depression mu mutwe iyo byatangiye kwicanga byabaye byinshi, abafite diabete iyo ku rwego rwa kabiri, hari diabete zinyuranye, baragufashisha ba reverse ukaba muzima kandi badakoresheje imiti ya kizungu, ahubwo bakugira inama ku by'imirire, ibidukura mu bitabo byacu by'umwuka w'ubuhanuzi bya Ellen White, si byo? Ariko tukagira n'izindi porogaramu nyine nk'uko mwabyumvise n'iby'ubwenge, harimo na theology. Amen? Pastor, aha nabonye abasore b'aba theology nubwo bataraza ariko nababonye. Amen? No. Mushobora kuba mutumvise icyongereza. Nabonye ababwiriza butumwa aha barimo babibaza ibibazo babibaza bizera, ahubwo genda bibaza ngo bite ngo muri bizi biki. No, ibibazo ni mwe kuko nababonye. Menya Yesu ashaka ko mugira icyo mukora. Haleluya. Yesu ashaka ko mugira icyo mukora kandi kambabwiye ntabwo bisebye. Hano ubwo ari iby'agaciro gake. Se murabona hari icyo mbaye? Nabonye pasi hari icyo abaye hari? Mukuri turashima Yesu. Rero abasore n'abandi bicaye hariyo bajunja bigiye batavuga, kandi Yesu yarabahaye ijambo. Banamukunda nimuhaguruke. Amen. Rero kwibaza ngo bya bihumbi bibiri hehe? Njyewe icyo kibazo nabaza, nakibaza aba basore. Bya bihumbi bibiri hehe? Yesu abajije ngo bya bihumbi bibiri hehe? Muzehe ntabwo ndi bubugeho byinshi kuko we afite umusore wahagurutse turi kumwe. Ntabwo namubonye aha, ubwo yenda yagiye ahandi akunda kuvuga ubutumwa nawe. Ndavuga Muzehe Karasira, afite umusore wiga muri WIMA iby'ivugabutumwa. Amen? Rero ndigisha abapasoro, abana bahari, rimwe na rimwe iyo mpagaze imbere yabo nanjye ndavuga ngo no, ntabwo ngiye kwicara bakanyigisha. Haleluya. Rero ndashaka yuko muhaguruka. Birababaje mu bihumbi cumi na bibiri, ijana na mirongo ndetse kuko ntabwo ndi kureba i Texas, ahubwo ndi kureba no muri Michigan, ndi kureba n'ahose. Ibyo bihumbi byose Yesu ndizera ko bibatumaho. Ntabwo ntekereza ko Yesu yabazanye muri iki gihugu kugira ngo mujye muri ruriya ruganda, mujye kwirirwa muterera ibyuma, mubivana, mubishyari. Muzi ko ku kazi nanjye nigeze kugakora, ntabwo nakoraga mpembwa, ariko nize mekanike jenerali. Nize mekanike ubundi umukanishi. Nize kwitije, cyakora bitewe n'uko ntiwiyobera niyo ukunda Yesu. Nari umudivantise biranga barabibona. Kubera ko ku isabato sinajyagayo. Ikirango rero baranyirukana, ndavuga ngo nari narayobye ndagenda njya kuri Rukamba. Rukanga
ngezeyo nabwo muri mekanike general nari nshinzwe iby'umwuka muri dortoire ntangije ndareba nirirwaga mfashe inyundo muri iki cyuma mbona ikindi ngifatanye n'ikindi nsubira ndi mu bimodoka bishaje ntangije ndavuga nti ntabwo ari icyanjye. Aleluya, ngomba gukorera Yesu. Nuko rero ndavuga nti mfashe ibyo kwirirwamo n'ibyuma bivyo mu ndiguhonda imitima nigarurire Yesu. Aleluya, si murona icyo ndavuga? Yesu wacu ni mwiza. Abakunda Imana muvuge muti amen. Ndakunda kuvuza iryo jambo. Rero mwa basore, ni ukuri mu izina rya Yesu, ntabwo ibi ngibi ndi kubivuga nyine. Ndabwiza mu kanya, nashimiye yuko mutitaye amasaha yagiye yo mumpaye nayo. Amen. Ubwo ntimwiyitayeho mwihangane, nanjye kandi nta kibazo mfite. Amen. Ndagira ngo mbabwire ibyanzanye ariko mbere y'uko ngira icyo mvuga, I want to say something about you guys. Hari abasore n'inkumi, hari abahunga, ni ababonye Yesu yabanyeretse, mufite gahunda kandi Yesu yabazanye hafite gahunda, ntabwo ari mu nganda, ahubwo ni ukugira ngo sizo nganda ni iki, twese turarya. Muzi ko n'abakozi bo mu rugo twashyize mu Rwanda baryaga, n'ubundi n'abayaya baryaga. Amen. Ntabwo Yesu yabazanye ngo nkurikire muri iki kizi, byaje ibyo by'ino aha ngaha bimwe, nanga ko batera inshinge, bya birayi na byo bitera inshinge ngira ngo by'ino aha ngaha. Ni ibyo byabazanye ntabwo ari icyo mwaje kugira ngo mukorere Yesu. Ambasadazi nabo baraha, ntabwo ari ukurya. Ndabaraniye no mu Rwanda ntabwo bwari bwarapfuye, ahubwo murebye nabi mwapfa muraha, ariko Yesu yabazanye hafite gahunda. Aleluya. Reka ibyo mbere mbiretse gatoya mvuge ko ndi wima, hari teoloji rero niba mubishaka muzaze, ariko hari n'iby'ubuganga, hari nursing, hari medical programs zinyuranye, hari byinshi, hari porogaramu nyinshi, ntabwo rero mbere tuzaza mubishaka, ndafite impapuro naza kubaha, yenda sinazizanye nazize kuri hoteli aho ncumbitse, ariko nazibaha mukazereka abana banyu. Ariko hari n'ikindi ku babyeyi muri aha, iryo shuri mu nkundi rero mvuge ni ishuri riri special, kuko mu mashuri ari muri North America arahari. Muzaza kuri ubushakashatsi ndi kubwira abantu babaye intelektuele, abantu bajijutse, ariko Wima iri mu mashuri ni rito ariko yuzuye umwuka. Aho umwana arya ukaba uzi ngo ntabwo azakugarukira yahindutse homosexuel, asigaye akunda umuhungu mugenzi we kandi yari umuhungu nawe, sibyo? Asigaye akunda umukobwa mugenzi we kandi nawe yari umukobwa. Ni ahantu hadasanzwe. Yesu ashimwe cyane. Rero ngira ngo mbabwire ko neza mutunejejwe n'iki. Mbabwire hariya Wima hundi nubwo hadasanzwe, mbana n'uwo mwana Jules, umuhungu wa Karasira, nkabana n'undi mwana umwe nanone w'umunyarwanda umwe yitwa Tiyeno, ariko n'izi zina ni Ikinyarwanda ni Mpyisi. Ubwo se ntibazaho umuntu witwa Mpyisi, ndi ubwo mutambuye, sibyo? Ni umwuzukuru wa Pasitoro Ezra Mpyisi. Urumva ni babiri gusa, abandi birabura, harimo yenda n'abandi nabo nka babiri bakomoka muri Canada. Abandi bose ni abazungu. Niyo ngiye muri supermarket ko hano ejo natangaye hano umuntu wari untwaye mbwire, nuko ngenda mbona birabura muri karitsiye, ahandi reka da ni umuzungu kuva mu gitondo kugeza nimugoroba njya muri supermarket ngataha nta birabura mbonyemo, none dore hanaje ndabona bene wacu baragandagaje. Haleluya, izina ry'Imana rihimbazwe. Hari hashize umwaka cyakoresha ubundi nagiye kubwiriza muri Michigan, nanone mbona abanyarwanda ariko ntabwo banganaga namwe. None ngeze muri California nari narahageze, nanone ntazi ko hari abanyarwanda benshi, kuko naje kubwiriza ariko mu ngiri zitera itorero iri hafi aha ryitwa Countryside SDHH. Countryside SDHH cyangwa bamwe murabizi ni itorero naryo ni abazungu gusa, hanyuma umwirabura umwe ngira ngo wo muri umwe nawe namubonye gutya ahita aca mu maso, ariko abandi bose ni abazungu. You can't decide SDHH. Nuko none dore ndaje nari nzi kwa Karasira, none dore mwese cyakora nahabagasoda nyine bandanditse ndabona ariko arababona ku isura ndabandi tuziranye kuva mu Rwanda kandi wamumuje. Ndagira ngo ngire ikintu ngira aha ngaha, ngiye ndagerageza muri kino gitondo
ntabwo ndubwize cyane ndavuga bice uranyemere ndavuga bice yuko hari abakwiye yusomye amasaha yabaye sibyo ariko nyuma ya saa sita ndabwize amen mu mundi rero mu byo kumbigihe nyuma ya saa sita ngerageze mbwize sibyo kubwo gufashwa na Yesu sibyo ariko na n'ubu umwuka nahata hari igihe umwaka umwuka guhata ukagura umwuka siko undi mwumva rero ndengeje uko byagomba kugenda ntabwo warabarigiye ahubwo mubibaze Yesu amen nabwo ubu ni uko ntibi gutinde reka rero ngira ikintu mbabwira mbere yuko nsoma ijambo ry'Imana ikintu nshaka kubabwira abantu b'Imana muri aho hari abari hano inyuma hari abari iburyo hari abari ibumoso ndabizi ko bamwe munaniwe mwanaje aha ngaha mutibaza yenda ko mwahaza ubuzima bw'ino aha ngaha ndabuzi numvuga ese turabishobora ntitubishobora nanjye ndaza iyo mpagaze imbere y'iteraniro ry'abana b'Imana ntabwo njya ntekereza ko ari ibintu byikoze hari ibintu njya nkunda kuvuga hari amagambo abiri y'icyongereza ijambo rimwe ni coincidence irindi ni providence coincidence muzi icyongereza ubundi I'm not just speaking to Rwandans, I'm speaking to Americans as well, right? Now, Abanyamerika, ibyo jambo bita coincidence ni ibintu bihurirana wajya kubona ukaza wajya kubona ukavuga ngo wow, yes, what, umuntu uhari muzi ko ariko bidasubiye kutubwiriza cyangwa se utaruzi ngo uriya musore ngufi cyangwa muremure ngo ni uko ushaka kundeba si byo ariko noneho ukavuga ngo siko byahuriranye n'ingingo nagiye kubona umuntu ari uhagaze imbere ngo uva muri California ntabwo byahuriranye hari iyindi jambo kuko nemera kurenza yana ni ijambo rivuga ngo ni providence aho imana itegura gahunda ikabipanga mu myaka myinshi ikakureba nanjye kandi ikavuga ngo for that hari umuntu ngo utumyeho muri Texas nawe ikakuzana maze tukahurira yenda wari unavuye mu nkambi utari gutekerezaga nanjye nigeraga mu Rwanda iyo viza sinari nzi ko nayibona ntibigire ngo njyewe nari mfite uburenganzira bwose busesuye nanjye byabaye igitangaza si byo Yesu arabikora ngo duhurire aho ngaho uyu munsi haleluya isomo badusomeye ni isomo riri mu Bafilipi igice cya mbere uhereye ku murongo wa 27 Abafilipi igice cya mbere uhereye ku murongo wa 27 ntabwo bikora ngo hari ikibazo biravuga ngo uko byagenda kose ndabizi neza yuko muri bibiliya zanyu bishobora hari kuba atari ko handitse nzo mufite niyo mpamvu nabishyize hari haravuga ngo icyakora mu kinyarwanda ngo icyakora ariko na iri somo ry'umurongo ntabwo ndi bubitinde mwibuke yuko biriya yavanwe mu zindi ndimi maze igashyirwa yavanwe mu kigiriki isezerano rishya hanyuma ishyirwa mu ndimi zinyuranye mu byongereza hari aho usanga mu cyongereza bitewe n'ururimi ni umurongo ugoye cyane kuwusobanura ariko ntabwo ndi bubitinde kujya gusobanura n'igiriki somo rimwe mu yo nigisha n'ikigiriki si byo n'ubu nzakigisha nk'uko mugira umwohereza akaza kwiga teologi nzamwigisha si byo ariko nagira ngo mbabwire iyo ugenzuye neza usanga hamwe baravuga ngo icyakora abandi bakavuga ngo babivuga mu buryo bunyuranye ariko iyo urebye uburyo bwiza busobanutse ni ahavuga ngo uko byagenda kose no matter what happens uko byagenda kose reka rero mba ari ryo jambo nkoresha mukurikire uko byagenda kose ingeso zanyu zimere nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza bwa Kristo kugira ngo niza kubasura cyangwa nintaza nzumve ibyanyu yuko mushikamye mu mwuka umwe muhuje umutima kandi murwanira hamwe kubwo kwizera ubutumwa bwiza mudatangwa n'ababisha mu buryo bwose kuko mutahawe ngo bamenye n'icyenda batabasomeye kuko mutahawe kwizera Kristo gusa ahubwo mwahawe no kubabaza ku ndashaka rero ko tuganira kuri ariya magambo kuko byagenda ko uko byagenda kose uyu munsi wa none ndagira ngo babwire ko ubukristo bufite ikirego ubukristo bufite ikirego kandi ni ikirego gikomeye ikirego cy'uko dutwara umwambaro wa gikristo nyamara imibereho yacu ntigaragaze kristo hari icyo bita insignia ni kano kantu umunyeshuri iyo yiga ku ishuri cyane cyane mu Rwanda aho twavuga usanga umunyeshuri afite akantu ahangaha cyangwa akagashyira ahangaha maze akagenda yitwa ko yiga ku ishuri rinini wamureba ukavuga uyu nguyu ni uwo kuri atase uyu ni uw'igitwe uyu nguyu ni uwo mu rwankeri uyu ni uwo kuri gasi
uyu munyuru wahanaha ukamurera kuri ka kamenyetso ariko ako kamenyetso nta mubyaro nzirikunze kagaragaza yuko umuntu ahiga ashobora no kuba yayuka bidashoboka yuko yaba yatiriye ishati mukuru we cyangwa murumuna we wahize sibyo no ibyo mbabwira bishekuze ngo ubukristo burarimo ko bugenda ni insignia ikimenyetso gusa birashoboka yuko nawe mubarirwa waba urimo cyangwa nanjye naba ndimo cyangwa tugatuma itorero rirebwa muri rusange bavandimwe inshuti z'imana kugira insigneya ikimenyetso nyamara kitakuranga nyirizina natanga gukomeye reka mbabwire nigeze kugira ingorane ubwo yenda mbere ntabwo mwabyumva ariko nagize ingorane zikomeye ku bw'iyo insigneya ikimenyetso kitaranga nyirayo njya nkunda kugira impuhwe iyo mbonye umuntu ubabaye y'ibyawe bitandukanye batanga biba bingira ariko umbonye ubabaye ukanabingira cyangwa ntabibonye numva ngomba kugira icyo mbikoraho amen ndibuka yuko hari mu gihe cy'icyunamo mu rwanda murabizi amateka y'igihugu cyacu numva noneho hari njyana madamu ku kazi aho yakoraga mu gitondo nanjye ngomba kwihuta nkajya ku kazi ndagenda nambuka akagezi nuko maze kwa mu kagezi aho nari ndi kuri iryo tete mbona umwana abantu bazengurutse nibaza icyabaye nuko nanjye ndahagarara mpagaze mbona ni umwana uri gufura akantu what is this habaye ako kantu yari arimo afura sinakijya ariko mbona abantu bose basa naho bamureba barimo bamwibaza ariko ntabwo bari abantu bakubaha ahubwo zari zambaye ubwo buzazimbutse kuko abantu bakumvaga bari kubikora mbitegereje ijambo kare kandi se kuki abantu bari kuvuga kari mu mazi harakonje mu kwezi kwa kane iwacu baba bakonje byagenze bite nuko ndagenda ndareba nsanga umwana arafura agatambaro ka kandi tujya twambara iyo twapfushije ni ukuvuga ngo kubera ko hari icyunamo ubwo nyine naravuze ngo oke birashoboka ko yenda ni ukubera icyunamo arakomeza agakora abandi bwa muyobozi w'umuzimu rero gucyaha n'umukombo n'akana kamwe nabwo kamisha arakana kari gafite impuhwe nke n'uyu mwana umwiteho reka ngeze madamu we mukazi ndaje nimufashe tumenye ikibazo ngarutse ni uko wa mwana ndamubwira mukure mu mazi mubwira za mukazi imbeho yamuje mumbabare mwana mwinjiza mu modoka ndamubaza mbwira ikibazo ufite aratangira akanga kure ndakurikirana cyane mbwira mbwira ikibazo ufite ndagufashe niba mbishoboye ndagira icyo mbarira umwana arambwira ambwira yuko afite ibibazo ariko adashaka kubibona ndakurikirana reka na ariko ndebe mbona ku ishati ye handitseho ngo lise do kigali rimwe mu mashuri mu bitaro mu mujyi wa kigali ndavuga ngo uko umwana atari gutegeka kumva ibibazo bye byose yenda wanasanga yahahamutse reka ndebe ko nagira icyo mumarira yenda yavuye iwawe cyangwa iwawe ntaragira ntipfuki reka ndebe ko nagira icyo mumarira umwana mukubita mu modoka turagiye no muri lise ndavuga ngo reka mujyane ku ishuri ngeze muri lise ni uyu mwana waramuzi bati ntabwo tumuzi nagize amahirwe mbura n'umuntu w'umuntu wambaye isoko ndavuga ngo uyu mwana waramuzi ati ntabwo muzi izina rye umwana amubaye aravuga ngo yiga mu mwaka wa gatandatu perefe arambwira ati reka mubwire nta mwana wo mu mwaka wa gatandatu ntazi bose mba basa uyu mwana ntabwo yiga mu wa gatandatu avuga amazina ye ndakwinjiza perefe ushobora kuba yenda yarakunyuze mu maso nk'umenye genda urebe mu bitabo byawe ajya mu bitabo arashaka ati ntabwo iryo zina ribamo ndavuga ngo niyo yahamutse ukuntu yahamutse ntabwo amenya aho yiga mbwira sha none se iwanyu ni hanze iwacu inaha arahangangira ahangangiye ndamubwira ngo reka mujyane mushyira mu modokari ninjira mu rugo ati ntaha nsanga atariho tujya mu rundi nsanga atariho ninjira mu rundi nsanga atariho ingo ndasangiza nubwo kera kaba aza ndavuga ngo yasa mutereka mujyane mu cyiciro cyaho cy'abahamutse mugejejeyo mbasigira amafaranga yo kugurira ibyo kurya ndababwira ngo ngiye ku kazi nta kintu byari bimaze kuba saa tanu hari mu gitondo saa moya nuko ni ubwo mwana muka yorohewe yamenye kuvuga iwabo neza mumpamagare ndaza kumujyana baza ku telefone mpumva saa cyenda nuko ndagenda ndongera ndazamuka gisozi yose umwana yambwiye ati noneho ntaho ariko ndamubwiye yambwiye yuko afite ibibazo abana n'abantu batamukunda ndabona ok umbwire ikibazo gusa ufite ndakujyana iwanjye nari mfite n'izindi mpfubyi na rya umbwire ikibazo ufite ndakujyana iwanjye hanyuma mbwite uzamakurira n'ishuri sibwo ngiye nzamutse gisozi aho nyeretse mbona avuye mu modoka nkugiyeyo bigaragara ko hari ariko agiye kwinjira mbona hari undi mwana w'umukozi urimo amureba umugwire
nuko aha we ari mu kwa mwana nuko we yarangiza umugozi kamubwira ngo nyirakana ngo bite kuvuye undi akamureba ngo ashaka kugenda none nange ndege mba mu modoka ndayipaye nshaka gukurikira umwana ukabona adashaka yuko tugenda ngo tugire ariko ariko arenze undi akavuga ngo nize mbona haturutse umusaza mu nzu arakora ngo ngo nyirakana amuvuga mu izina ngo niwe ntabwo ari mu cyerekezo ngo reka nkubwire ngo aha arangije abarambuye ngo ngwire ngo ujya kugira ibibazo nuko ngo uyu mwana uswari nuko ndangije ntabwo muzi ariko umwana yabuze ngo hahabuka ngo uyu ni umukozi wayo ngo uzi ibyabaho ngo uzi ibyo yakoze ngo yari amaze iminsi yaraze nuko aza kunsobanurira ko ari umukozi wo mu rugo ndetse wakoze amakosa ariko yari arimo ateka imitwe nuko ndasezeranije imana ntimanamahije nabwo winsinye kwambara ikimenyetso kitari cyo ukambara umwambaro utarimo ngo itorero uyu munsi riraregwa yuko ritwaye umwambaro wa gikristo nyamara tutari abakristo nagira ngo mbabwire uhereye mu gihe cyinshi mu gihe cya Martin Luther King igihe cya Gandhi n'abandi benshi bagiye bibaza mu gihe iri torero ryatangiraga bakibaza niba ubukristo mu bukristo koko cyangwa niba ari izina gusa uyu mugabo witwa Gandhi Mahatma Gandhi wo mu Buhinde hari amagambo nkunda cyane yanditse akomeye ariko ataraba umukristo na nyuma y'uwo abere umukristo ataraba umukristo yegeye yibaza bitewe n'uko barengeraga Abahinde ni abakristo abari barabashyize mu bukoroni ni abakristo bari baravuye za burayi ariko bishavuga amagambo akomeye amwe mu magambo ye akomeye rimwe riravuga ngo be the change you want to see in the world I forget about it ngo uhinduke guhinduka ushaka kubona mu isi kuba kubona mu isi ariko biravuga ngo whenever you are confronted with an opponent conquer him with love ngo niba uhanganye n'umwanzi umufatishe urukundo Hallelujah. I'm giving you example come nobody can hurt me without my permission. When I was sure I would come with some about it. Check them how you break us. Eh, I'm just go there is nothing that weighs the body like worry. When I achieve the change is some no no go have it. Ngo anyone who has in faith in God, I'm not even any man. Ngo fite kwizera mu Mana should be ashamed to worry about anything whatsoever. Ngo yakagombye kugira isoni n'ikimwaro cyo guhabwira ikimuhangayikisha icyo ari cyo cyose. Ufite kwizera mu Mana. Hanyuma rero, aho amariye kuba umukristo avuga ijambo rikomeye, aravuga ngo I like you Christ. Yarasomye ibyanditswe byera. Amaze gusoma ijambo ry'Imana arinyuramo arangije amaze gusoma ubutumwa bwiza ubwo bwanditswe n'Amatayo na Mariko na bya Yesu amaze kubibona avuga ati Yesu ati I like you Christ kiki wamwerekana gukurikira inshuti z'Imana muri aha niba ibyo bihumbi twavuga uyu munsi bitaza mu itorero birashoboka ko ikibazo ari njye nawe niba hari abanyarwanda benshi batuzengurutse niba hari n'abandi birabura yewe niba ni abana bacu niba bo twashakanye uyu munsi badashobora gukandagiza ikirenge mu rusengero akenshi ni uko ubukristo twagaragaje butagaragaje kristo nk'uko bikwiye rero inshuti z'imana muri aha ndagira ngo mbwire ko abantu benshi bategereje kubona ubukristo buhinduka bakabona umukristo abaho na kristo kugira ngo biyemeze guhagarara mu ruhande rw'imana nabo kuko baravuga bati niba iryo dini mwagiyemo ridashobora guhindura umuntu ngo abe nk'uko rivuga then what kukijye ntaryamo kukijye ntajya muri ubu bukristo ndagira ngo mbabwire bwo kubw'imana muri aha birababaje cyane hari umusaza wajya akatubwiriza avuga ngo uramutse uhuye ngo nuhura n'umugirika ariko ngo yari yarabyumvanye ngo bari umwanda wajya ngo yari ari ikizinzi ariko ni umusaza wabwirizaga ndetse n'ubuzima ari bw'iki gice cya North America ngo nuhura n'umugirika ngo arwana n'impyisi ngo uzatabare impyisi ngo kuko impyisi zawe iri mu kaga ni impyisi zawe yagenje ite wa muntu wamenye imana ariko utayiha wa muntu uvuga ko yizera ariko atizera wa muntu uvuga ko yaza amategeko y'imana ariko atayakurikiza wa muntu uvuga ko ari umuvandiste ariko atari we ngo uhuye nawe ahanganye n'impyisi utabare impyisi kuko yagiye nabi ndagira ngo dufate akanya gato dutekereze ibyacu iyo uvuga ko ari umuvandiste w'umusokari iyo uvuga ko ari umukristo iyo uvuga
yuko nizeye Yesu nk'umwami n'umukiza wanjye mbese kuko imirimo yanjye ingeso zanjye amagambo yanjye ibikorwa byanjye nabyo bihamanye rwose n'izina ntwaye yuko Kristo ari umwami w'ubugingo bwanjye. Torero uyu munsi wa none byuzuye abakristo baboneka iminsi itandatu yose abatigeze bahura na Yesu ariko byagera ku isabato batwara bibiliya ukagira ngo n'abarimo bagenda berekeza muri Kanani yo mu ijuru. Ndetse ndagira ngo mbabwire hari umwanditsi umwe wigeze kugereranya ubukristo ngo na Duriyani. Duriyani ni urubuto ngo rumwe uzi urwo rubuto reka mbabwire ni nde muntu uzi Duriyani hano hano? Ntawe uzi Duriyani, ubwo rero ndavuga nta mutaruzi ariko muzi igifenesi. Igifenesi murakizi? Hari igifenesi Duriyani cyo ni ikibuto ni kinini cyane ariko giteye nk'igifenesi kiraje kigeze nka ni ukuvuga ngo kurwikorera mu by'ukuri byakugora. Urwo rubuto ruba muri Aziya cyane cyane mu bice bya Aziya. Urwo rubuto rero uko narwo ngo yabagereranyije abakristo ngo na Duriyani. Duriyani reka mbabwire ibyayo ruraryoha pe ariko iyo bavuye kurugura ku isoko bakabuzana abenshi ntabwo barwinjiza mu nzu ahubwo baragenda bakabushyira hanze hariya aho abantu binjirira maze wakwinjira ukabusanga hanze wasohoka ukabinyuraho washaka ugakataho ukajyana ukajyana ku meza ukarya ukongera ugapfundikira wasohoka urumva ntimwari kugira ngo mururangize ariko ntushaka mu nzu yawe muzi impamvu. Impamvu si iyindi baravuga ngo Duriyani iryoshye nk'ijuru ngo ariko ikanuka nka Gihonoro. Iyo uyinukirije ntushobora kuyirya ntabwo ushobora kuyitinyuka kuko iranuka cyane. Mu yandi magambo niba ugiye no kuyirya iraryoshye cyane ntiwayireka ugomba kuyirya ariko ugomba no kumenya igashuwa yuko udashaka kwihumuriza uko imeze kuko ngo iryoshye nk'ijuru. Imbuto ndirimbo abajije bacu bajya baririmba ngo bavuga ko bazi Imana ariko imirimo bakora ikagenza ite? Mu magambo mu ndirimbo mu makorali itora uyu munsi wa none ryuzuye benshi bavuga yuko bashyigikiye ukuri nyamara igihe cyagera bagahagarara mu ruhande rw'abakurwanya. Itora uyu munsi wa none ryuzuye ubukristo bavuga yuko bamenye Imana ariko waba ashaka imbuto z'abamenye Imana ntubashe kuzibona. Niyo mpamvu Pawulo yanditse ntabwo ari ikibazo cy'ubusa yandikira Abafilipi ariko yarakurebaga mu buryo bw'umuntu nanjye ndeba arabandikira aravuga ngo uko byagenda ko uko byagenda ko ingeso zanyu zimeze nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza bwa Kristo buce ubona umara wa heaven zimeze nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza uko bya na reka mbabwire iyo Pawulo avuga ngo uko byagenda kose ni uko azi ko hari uko bishobora kugenda burya hari uko biba bijya bigenda hari ukuntu bijya bigenda. Pawulo arabizi neza iyo uvuye mu gihugu cyawe ukaza muri iyo uri umukobwa ushaka gushaka umugabo iyo uri umuhungu ushaka gushaka umugeni iyo uri gushakisha akazi gutunga urugo rwawe iyo uri ugenda mu nzira z'ubuzima zinyuranye hari ukuntu bijya bigenda ndetse kwa kundi bigenze bikaba bishobora gutuma udakomeza kugendera mu kwizera nk'uko wagendaga mu kwizera ariko Pawulo arimo avuga ati ndabizi uko byagenda ingeso zawe zimeze nk'uko zikwiye ubutumwa bwiza. Mu yandi magambo ntabwo uri ubonetse wese hari ubutumwa wemeye. Ingeso zawe zikwiye kuba zimeze nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza bwa Kristo wahamagariwe. Haleluya. Aha wihari ikibazo cy'abagore babiri ntabwo ndinjira mu ntabwo ndi gushaka kubaho cyane ahubwo hari uwitwa Eudia na Serike niba tuza kwishyura abantu Eudia na Serike. Pawulo yarimo aravuga ati ndaba kugura Eudia na Serike kugira ngo I bronze ndi to be of the same mind in the Lord kugira ngo bahuze umwuka mu mwana. Haleluya. Bivuga ngo hari ikibazo Pawulo azi hagati yabo bagore babiri aragushara bitatu bivuga ngo burya rimwe hari ikibazo mu bantu babiri hari ibibazo bikururuka ugasanga byagiye byanditse no mu bantu. Pawulo avuga ati ndabizi ibibazo birahari hari akarengane gashobora kuba gahari hari imibereho hari utundi cyangwa gushaka kuba gahari ariko uko byagenda kose ingeso zanyu zimeze nk'uko ubutumwa bwiza nahamagariye ziri. Haleluya. Murongo wa 27 twasomye uko byagenda kose ingeso zanyu zimeze nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza bwa Kristo ati kugira ngo niza kubasura cyangwa nintaza nzumva ibyanyu. Nababwiye ngo ni umwe mu mirongo igoye gusobanura cyane ku buryo busobanuye ariko hari ijambo ririmo hariya ntabwo baracishiza kugira ngo babyita ngo ni paraphrase
kugira ngo byumvikane ijambo ryitwa polite wese niryo jambo polite wese niriya jambo riri ku murongo wa 27 polite wese nibura muzi ijambo polisi polisi bivuga ngo ni cite cyangwa city cyangwa igihugu cyangwa ahantu runaka abantu batuye ririya jambo rihamwe yavuze ngo ntihaha nk'uko byagenda kose iyo sosiyete zimere nk'abene igihugu haleluya nk'abene igihugu aho ngaho butuye nyine zizire nka ekonomi abo yabwiraga kuki se pawulo yavuze ijambo ngo iyo sosiyete zimere nk'abene igihugu nyuma wagiye ku murongo igice cyari ku murongo wa 27 ugasanga nanarongera akagabo kuri ya polite wese umurongo wa 22 mu mbabarire w'igice cya gatatu aravuga ngo icyakora twebweho iwacu sino niwe dutegereje mu gitabo cyacu cyatanzwe mu yandi magambo inge sosanyo zimere nk'abenegihugu ariko hino aha oya ahubwo bahere haleluya inge sosanyo zimere nk'abenegihugu n'ijuru inshuti z'imana ndagira ngo mbabwire ko pahulo ari kuvuga aba filipi ubundi filipi ikigo cyari ikirwa cya roma nacyo cyari cyarakoronijwe na roma ariko mu buryo bw'umwihariko filipi cyangwa filipi bayivuga ngo ni ka roma gatoya mu gihugu cye kuko abantu bose bari batuye mu bufilipi bari abantu bari baravuye i roma abenshi bari abasirikari bagiye muri pansiyo iyo umusirikari wese yavaga ku ngara akajya mu kiruhuko cy'izabukuru yajyaga i filipi kuhaba bakajya gutura i filipi aho ngaho none pahulo arimo arababwira rero ingeso zanyu zimeze nk'abene igihugu kwe barimo baratekereza hari ikintu kimwe cyari gikomeye bari bafite babaga filipi ariko babaga bazirikana umuco wabo w'i roma babaga filipi bakagira ibyo kurya byo mu filipi ariko igihe cyinshi babaga bazirikana iby'iwabo basize i roma ubuzima bwabo bwo babaga batekereza batekereza aho bavuye i roma none pahulo arimo arababwira ati no ntabwo ari kumwe n'ibyo muri aba roma nk'uko bagiye babaho ahubwo ingeso zanyu zimeze nk'uko bikwiye ubutumwa bwiza bahamagaye kuko iwanyu si iyo ni n'ijuru aho bari gutegereje ubukiza kuzajya kubagutera azaba ari ibintu bitatu ngira ngo turebe nkoresheje inota mike cyane ibintu bitatu pahulo arimo avuga aha muri iki gice bigaragaza neza uko yari kubimenya mwumve icyo akora ingeso zanyu zimeze nk'uko bikwiye ubutumwa bwiza bwa kirisito kugira ngo niza kubasura cyangwa nintaza nzumve ibyanyu yuko mushikamye mu mwuka aho icyambere ati pahulo avuga ati nzumve ibyanyu reka mbabwire uyu munsi wa none turaha turagandagaje kandi turashima imana amen pasi wacu twavuye twaraje twaje tukiri mu rwanda hari abasenga hari abaririmba uyu munsi batakiririmba si byo hari abari muri korali bityo nuko za jobs zabonetse nk'uko twari kuvuga si byo ibintu byagenze neza ariko hari ikintu reka mbabwire burya n'isi ya amerika ntisaka burya nayigeze nk'iyiwacu si byo kuko urupfu ruraba nk'uko ruri n'ahangaha hari abashaka amazu turashaka kugura amazu ngo ibintu bigende neza noneho tubona amazu yo kubamo fayini mfite inzu mbamo ariko no mu rwanda twara ahubwo noneho izinaha hari ubwo tunazibona ntituziryame wanaryama ugasinzira noneho wamara kuyibona wamara gufata mogeti iyo wamaze gufata mogeti ubwo biba birangiye kuryama niba ugomba kwiyandura mu kamara imyaka 20 utagenzuye kubera yuko ugomba kubanza ukayikwiye nyina si byo si wayiryamaho kandi wabonye mogeti waryama mu nzu kandi wabonye inzu navugaga ngo wumve isi zose ntabwo zisakaye ariko pahulo nari baravuga iki hari ukuntu bimeze ibyanyu ese yaba mu rwanda batumvise bumva bihagaze n'icyo munsi ayo nkuru zibageraho kandi zibageraho nta n'ubwo ukeneye kubandikira biragenda ntitumenye uko bigenda ubu ibyanyu barabizi haleluya ibyawe barabizi mu gute gute birabyerekana pahulo nari baravuga iki ibyanyu nzabyumva haleluya nzabyumva kandi nzamenya yuko iryo sosiyete zikwiriye ubutumwa bwiza bahamagariwe ninumva muhagaze mushikamye haleluya nzabimenya nzamenya neza ko iryo sosiyete zimeze nk'uko bikwiriye ubutumwa bwiza bahamagariwe ku nirwa nzaza kubasura cyangwa nina nazo njyanye nzabyumva yuko mushikamye muhagaze mushikamye ushishe isi imana muri aha mbese muhagaze mushikamye mu kwizera bivuze iki iyo uhagaze ushikamye niho honyine ibyo byonyine bibasha gutuma ingeso zawe
zigendana n'ubutumwa bwiza wahamagara. Atabwiri yabana bifite uburyo mbivugaho guhagarara rushikamye mu buryo bwo kwizera. Pawulo avuga ngo guhagarara rushikamye, arimo aravuga aratanga urugero abo yandikira ni abantu b'i Filipi, ahari abasirikare b'ejo bwo arababwira iyo uhagaze ushikamye rero standing firm, ahari reka mbabaze hari ubu mpagaze gutya naba mpagaze nshikamye? Ese mpagaze gutya naba mpagaze nshikamye? Oya, guhagarara rushikamye ni iki? No, umbabarire kuko ahangaha birashoboka ko hari ababaye abasirikare ubwo murabihinduje. Ariko guhagarara rushikamye ndatekereza ahari wenda ni nk'ubu ntabwo projection yanjye, I'm sorry, ibintu ntabwo byagenze neza cyane. Anyway, ndashaka kwereka ko ikiri hariya, niba bishobora babimanure hari umusirikare uri hari iyo uhagaze. Ndatekereza aho guhagarara rushikamye ahari hari pica ugomba kuba, si byo? Hari komisiyo ugomba guhagazemo, ntabwo ukomeretse rwose. Nagiye ngenda nagenze mu bihugu binyuranye nkabona pozisiyo y'abasirikare ku isi yose, cyakora rero ibyo ntazi muri Kongo ntabwo, ariko nabonye nabonaga bwa Mobutu, si byo? Yewe no mu Burundi nahe, ariko mu Rwanda ibyo murabizi, arahagararaga amasaha 3:56 ahagaze atya, abiyereka bakiyereka babyina bakabyina ahetse imbunda, ntashobora kugeraho ngo bavuga ati mugunguranahije ngo ubone wenda yicaye agiye kwishimaho gatoya. Ukibaza uriya muntu nta mavunane, nta mugongo w'umurya, abahagaze atya muri pozisiyo ye perezida akavuga yabo isaha, ibyo biramureba. Akazi kanjye ni uguhagarara nshikamye, ariko nabonye umusirikare ahagaze ashikamye cyane, ni mu gihugu cy'Ubwongereza ubwo nari ngiye kubwiriza ubutumwa, njya gusura inzu y'umwamikazi Elizabeth, ngiye muri radio, ngiye mbona umuntu ariko yari yambaye atake ku buryo ntabashaka kujya kora umuntu, ibintu byose yikavarinze ntagira ngo ni sitati ihagaze aho ngaho gusa, nanjye ndagenda ndayigiye ndi kureba ibintu, ariko noneho igihe kije kugera nza kubona umusirikare nanjye kumenya ko ari umuntu ubundi, kuko atabujaga ntiwamenya ko ari umuntu, yarambize aca gusaha. Igihe kigeze nabimenye bitewe n'uko hano uri umusirikare uje, mbona wa wundi akuyeho isaruti aramushuhuje amukubita isaruti, mbona nawe araje atya noneho ndavuga kumbe burya wa muntu yari umuntu, ntabwo yari isaruti ihagaze kandi yari imaze guhana. Guhagarara rushikamye ntabwo ari porozisi ibonetse yose, guhagarara rushikamye mu buryo bwa gikristo ni ukuvuga ngo ushobora guteka ngo mubwira, ushobora kuza muri Amerika cyangwa ukaguma mu Rwanda, ushobora kubona akazi cyangwa ntukabone, ushobora gukira cyangwa ugakira, ushobora kurwara cyangwa ukaba muzima, ariko uko byagenda kose hari porozisi y'ubukristo bugira, haleluya. Hari icyuma, hari ukuntu ushobora gupfira cyangwa ugakomera, hari ijambo bindi, hari isezerano wagiranye na Yesu, hari n'igihe wafashe icyemezo uravuga ngo mwami wa Yesu nzagukurikira aho uzajya hose, kandi niyemeje kugendana nawe kubwo gufashwa nawe. Ntabwo uri ibyo bihindurwa n'uko abana bagiye mu ishuri, yewe wariga mu cyiza cyangwa iriya, ntabwo bihindurwa n'uko ugiye gushaka iyi, uwo muhungu azaza azaza usanga uhagaze mu kwizera, haleluya. Uwo mukobwa azaza azaza usanga uhagaze muri wa mwanya wawe, uko byagenda kose Yesu uzahagaze mbere nk'uko bikwiriye ubutumwa bw'ubuzima wahamagaye. Ntabwo nk'uko byagenze mushiki wanjye uri aha cyangwa muvandimwe, ariko birashoboka ko ari ukuntu bigenda maze kugera muri iki gihe, maze kwinjira hano muri Texas, ubonye ibibuga by'indege utigeze ubona, maze kubona akazi kaguha amadolari ukareba kwiga no kutiga ntacyo bivuze, byose ari kimwe kuko urayabona none akayabona. Byagenze bite? Wongeye kwibuka yuko ugomba guhagarara ushikamye mu kwizera, wongeye kwibuka yuko Imana ikomeza isaba Imana wibereho, wongeye kwibuka yuko aho waba uri hose ubuzima bukomeza bukaba ubuzima, bityo wiyemeza gukiranuka Imana uko byagenda kose nk'uko bw'Imana muri aho. Guhagarara ushikamye nibyo byonyine n'umukristo akeneye kugira ngo abe ari mu Mana by'ukuri, ntabwo umukristo ufata isura bitewe n'aho ugeze. Umukristo mu Kristo aho yaba ari hose, waba uri mu gihugu kimeze nk'iki cyangwa uri mu gihugu cy'iwacu, kandi guhagarara ushikamye biravuga ngo ibyo wiyemeje ni ibyo ukora, harimo consistency mu gusenga, kudahindagurika mu gusenga. Aho niho wasengaga gatatu ku munsi, uyu munsi ukaba usenga rimwe, aho niho wari umunyamasengesho, uyu munsi ukaba warivuyemo kuko akazi kabonetse, aho niho waririmbaga uyu munsi ukaba warahindutse utakiririmba, aho niho watangaga kimwe icumi utaratangira kugira icyo ubonaho,
munsi ko wantekereje ko bidakenewe ari ibintu twagiye twibaza twishyire mu Rwanda abakristo benshi ukumva wabwiriza nabaye umuvugabutumwa nakoze no muri filimi wagenda wabwiriza umuntu akaza akavuga ati ariko pastor ibintu rwose wamudushakamo amafaranga ukagira ngo pastor ahagarara imbere yawe ari kubwira ngo utange icumi icumi kubera n'ibifungwa akeneye ngo kugira ngo bazahembereka mbabwire ngo nta n'ubwo mbembe akeneye icumi amen ntabwo ari icyo nuko bindeba nawe uyakora uyu mupasitoro aramutse asabye icumi n'icumi nawe ubwawe ngayo ariko niyo mwayatanga cyangwa niyo bose bayareka yaho kaka yagiye gukora nabonye atari gusa nawe yagenda akajya mu ruganda agakora siko biri ariko tugomba gukiranuka imana haleluya uko byagenda ko uko byagenda kose uko byakugendekera kose ugahagarara ushikamye mu gusenga nk'uko wasengaga ugahagarara ushikamye mu gusoma ijambo ry'imana ugahagarara ushikamye mu murimo wakoraga w'imana ntubihindure na gato uko byari bimeze ntagire igihindure ndagira ngo mbwire niho kiranditse aravuga ngo imana ikeneye abagabo n'abagore cyangwa yaba byashobokaga ndabona noneho hari mwamanura mumfashe niba bishoboka mumanure iriya sitayi hari amagambo yanditse yavuze mu gitabo cyitwa uburezi ku ipaji ya 17 ni amagambo y'ingenzi cyane avuga uburyo isi ya none ikeneye abagabo n'abagore bahagarara bashikamye aravuga ati there is a need for men who are masters and not slaves of circumstances ngo isi ya none ikeneye abagabo abagabo n'abagore batari masters and not slaves of circumstances ngo nibo bayobora ibibaho ntabwo biza ngo bitegeke gucisha no ahubwo wowe urabimasteringa men who possess breadth of mind and the clearness of thought kandi ubwenge bwabo burasobanutse cyane and the courage of their conviction ndetse bari konvinki ibyo bemeye barabyemeye nta cyabihindura na gito men whose characters were formed under the divine direction ngo imico yabo yatunganyijwe mu cyerekezo cy'imana arangije ati men whose lives are blessing to their fellow men ngo abo bantu imibereho yabo ni umugisha ku bandi bantu bagenzi babo amen kandi ngo who can stand in the world as the representatives of God ngo kandi babasha guhagarara mu isi ngo nk'abarepresenta b'imana aho uri hose haba muri Houston haba muri Dallas aho waba uri hose arangije aravuga ngo men who will stand for the right though the heavens fall ngo ni abantu bagomba guhagararira ukuri nubwo ijuru ryakora gusiga hariya bibi bikagwa nk'uko iki gisenge cyagwa bakavuga ati no ugomba kugira ingamba ugomba kubivamo kubera yuko hari ibiri bwangirike no ubwo ni ukuvuga ngo niba ijuru uri kugwa no ijuru riramanuka ese icyo ntabwo cyaba kibiterimo nubuka isabato ijuru riramanuka ritwitureho turi bupfe ubuzima buraho buhagaze ukavuga uti no nta kibazo yesu yaravuze ngo wibuke bwose umunsi w'iki reka rimanuke ritwitureho ariko ndakora ibyo yesu yagenje ati amen haleluya ariko ntabwo ducumuzwa n'uko ijuru riri bumanuke ducumuzwa n'uko uvuga ngo undi uyu munsi arakorera amadolari 100 yacyuri njyewe sindi buyacyuri ariko burya ntabwo ubuzima ari amafaranga hari amagambo ajya nkunda kuvuga ngo ubuzima burakomeza bukaba ubuzima niyo wabonye amafaranga washakaga ubuzima burakomeza bukaba ubuzima niyo wageze mu gihugu wifuzaga ubuzima burakomeza bukaba ubuzima niyo wabonye ka kazi watekereza ko nta wundi ubanyije nawe ayo magambo yavuzwe n'umugabo umwe w'umwongereza yari umukire isi ya none ikeneye abagabo n'abagore aho waba uri hose uko byagenda ko akazi kabe keza fayine burya isi iri gushuka iri gukoresha gusa ariko nta hantu iri kujyana ubu buti fayine iyi si ndayizi ndayisobanukiye yesi ishobora kujya uyu munsi ariko niyo byaba bihari hari ubwo ejo bitanu kandi bihari kuko ubuzima bukomeza bukaba ubuzima inshuti z'imana ndagira ngo mbabwire yuko nta kijambo ry'imana ritatubwiye uko byagenda kose yesu yanyuze nk'uko bikwiye ubutumwa bwiza
ga Kristo kugira ngo ninza kubasura cyangwa ninhaza nzumva ibyanyu uko mushikanye mu mwuka umwe kandi mu Rwanda hamwe kuko kwizera ubutumwa bwiza. Irindi jambo rya kabiri, iyo mushikanye muri ibyanyu biramenyekana. Iyo hagaze utajegajega ibyawe barabivuga ahantu hose bizamenyekana, abana barabireba bakabibona, uwo mwashakanye arabireba bakabibona, itorero rirabireba rikabibona. Ariko QTV yesakureba ati ngo uyu mwana wanjye, haleluya. Nyamara ikindi cya kabiri ni uko nzumva ko mu Rwanda hamwe kuko kwizera ubutumwa bwiza. Icyo ni ikindi cya kabiri gikomeye. Iyo abana b'Imana mu Rwanda hamwe fighting together, ririya jambo bakoresheje rinavuga ngo ni contending, ni ukuvuga ngo ni struggling, straining, ukadvesi mukora ibishoboka byose. Reka nkubwire ubukristo burya nicyo cyatumye Yesu avuga ngo uhereye mu gihe cy'abantu kubatiza mu bwami bw'Imana buratwananirwa indwara zikinjirana n'igitugu. Kwishima baba nitsinze umwana w'umunya abone nitsinze ye ariko mbona nabo bashaka gukimerwa ngo uriye ngo n'uwacu ngo none ngo nitsinze ye ngo uriye n'uwacu ngo kandi byahinze nabo by'uwacu nagiye hasi baranda akagira ngo mpite mahungu mbako ntabwo nari umukinnyi mwiza aho nabona ngo afite intege nke nibona ngo niba uri umukristo w'umukristo, haleluya. Hari igihano udashobora kuba ari isomo, ntabwo bishoboka. Ni ukurwana hamwe. Nyamara se bangahe bagera bakarwanya itorero ry'Imana? Bangahe bagera bakarwanya umurimo? Bangahe bagera bakarwanya ubuyobozi? Bangahe bagera bagapinga gahunda? Bangahe bagera aho bakicarira bakabona ko hari ibitabareba? Ntabwo ubukristo ari ubwo. Ntabwo ubukristo bwa nyamwigenga bubaho. Ubukristo nyabwo ubukristo ni ugushyira hamwe, haleluya. Kandi iyo ushyize hamwe Yesu ati nimukundana bazamenya ko muri abanjye. Iyo ndangije bangije reka nikire. Ariko Pawulo yanze avuga ngo mudakangwa n'ababisha, nzumva ibyanyu ko mudakangwa n'ababisha bo mu buryo bwo kuko mutahawe kwizera Kristo gusa ahubwo mwahawe no kubabazwa kubwanyu. Muyandi magambo, ubukristo kizakubwira ko uri umukristo niwe rero ugasanga uhagaze ushikamye utajegajega ngo ibyanditse byose bigutwara ngo kuko ibintu byahindutse ubwo nanjye sinsenga. No, nasengaga gatatu ndi gukomeza nsenga, haleluya. Naririmbaga ntabwo ikintu cyari bugire ikingura muri korari ngo ni uko naje muri Amerika, ahubwo ndongera ngoza abantu b'Imana. Aho ndi hashobora guhinduka, ariko nta gihinduka. Ikindi cya kabiri, ikizabikubwira ko umwana w'Imana uzasanga urwanira hamwe ufatanyije n'itorero ry'Imana, ufatanyije n'abakunda Yesu, aho werekeza hari kuganisha utajyana mu cyerekezo kirokoze. Icyanyuma ntabwo uzakagwa n'ibikarisho byose byari bigeze ku mwanzi, mudakangwa n'ababisha bose bo mu buryo bwose. Ntabwo burya ikibwirizwa cy'imibabaro umuntu akibwiriza ngo gipfe gufata. Ndamutse mbwibwirije nti haleluya tugiye mu ijuru, umuntu wese nakora ahamurije Yesu ahakemure, ndagira ngo mubwire ko mwavuga muti amen. Mbabwirije nti ntabwo muzabibirizo muzahanywa icyo iwanyu mugiye gushyira muteye intambara bikomeye, ntabwo uno muti amen ariyo yatorewe turayisengeramo. Ariko ubutumwa bwiza ntabwo ari ubwo, si ubusigiza. Hano ngo ariko ubutumwa bwa Bibiliya, ubutumwa bwa Bibiliya buravuga ngo mu isi muzagira imibabaro ngo ariko muhumure nanejeje iki, haleluya. Uzahura n'ibibazo kandi baba bashaka kubaha Imana bakayicara no kurengana bazarenga. Hari ibyo uzabona umenye neza kuri mu isi utari mu ijuru kuko utaragerwa. Ndagira ngo mbabwire bwoko bw'Imana, ariko Yesu ijambo ry'Imana ratubwira ngo muhumure mukomere, ntimukangwe. Imibabaro y'ubucokozi, imizazi itewe n'uko wemeye Imana, imizazi itewe n'ubuzima bw'isi busanzwe, ariko uko bizagenda kose ngo no mana wari hagaze ingeso zawe zibe zijyanye n'ubutumwa bwiza wahamagariwe, ugende mu kwizera wamenye, ukomeze iryo jambo urikomereze mu mutima wawe, he kugira igihindura uko byagenda kose. Hamwe nakomeza avuga ngo uku kudatinya kwayo ngo ni ikimenyetso cy'agakiza kayo, ngo naho kuri bo ni ikimenyetso cyo kurimbuka iyo mibabaro. Kandi reka mubwire koko abana b'Imana
ikizaba kugira ntabwo azaba sheke mu bibazo byawe niyo byaza arahagarara kuko warabireba akabirebesha amaso yo kwizera iyo bakunda imana bageze mu bibazo hari ikintu babona iyo ingorane zaje arabireba akavuga ati yesi aracyahari iyo amenye ko ari aravuga ati icyubahiro kiri cyane haleluya haba mwana kubera ko ngo yari arimo atishe mu bwato harimo mu bwato buza gushya baravuga ati ubwato bwahiye burakishe burayibahe umwana bari bahangayitse arangije ngo za guhagarara muri ka gakino ari kinaho gutusha arabona ati no ati niko ati teri ati dati niba ukiri ugitwaye ubwato bati ati reba amati arongera arica aratangira ati kuko yari azi ko kuva se ahari atwaye ubwo bwato nta kibazo tuvike imana nyamana haleluya iyo ukunda yesu iyi mibabaro uyibona nk'ibihwayihwayi nk'uko pawulo abivuga ibibazo ntabwo ubona nk'ibibazo bibasha no guhinduka mu bisubizo ingorane ntabwo zikomeza kuba ingorane kuko zibasha kuboneka mu bisubizo reka mbabwire iyo ugeze ku nyanja itukura wabereye yesu urayireba ukavuga yesu iyi ni inyanja ariko hari uwari n'iyinyanja hari umuririmbyi ku itorero ryawe waririmbye aravuga ngo buri kibazo ni mwiza uramenye ntuzasanga yesu mu mutakire ngo mubwire ibibazo byanjye bisigaye ngo ahubwo uzabwire ibibazo kubwira yesu ntabwo ukeneye kubwira yesu kubwira ibibazo kuko yesu itakemura ibibazo kure yavuze ngo nzaba ndi kumwe nawe mudakangwa n'ibikangisho byose by'umwanzi hari furedi hari igihe ushobora kurembera ugashidikanya ukora ibyo mugomba gukora byose mwaje mu gihugu gikora twaje mu gihugu gikora ariko tumenye uko byagenda kose niyo mpamvu ntabwo bihagaze bishobora kuzajya uko bigenda bishobora kuba bifite uko biri kugenda kandi akayagize imodoka irutiye kandi akayagize gutya umwana wariga ibyatsi bimata uko byagenda kose icy'ingenzi ushobora kwigira ngo ni ibibazo bifuza ariko ibyo si ibibazo ari yo fayifu tubari hari ibyo byanyuwe byo bisakosi byo wakora ibyo ugomba gukora cyose urashyiramutse imana niba uri kumwe na ye ukaba uri gukora ibyo ugomba gukora ntabwo ukwiye kuvana mu kwizera komera shikama kubamo guma muri yesu uko byagenda kose ahasigaye iyanjye uzaboneka amazi ku munsi haleluya urutare ruzavamo amazi yo kunywa ibibazo bizaboneka ibisubizo bizabonekera ku isuku ndasaba imana uyu munsi wa no uko byagenda kose abagabo n'abahungu n'abagore baraho abahungu n'abakobwa muri aho umuntu wese afata icyemezo mu gihe nk'iki ngiki gikomeye cyo kugeragezwa igihe twerekeza ku mahe ku bwihezo bw'amateka y'isi dufata icyemezo cy'uko uko byagenda kose tugomba guhagarara dushikamye mu kwizera tugakiranuka imana kandi tukarwanira hamwe na bene so n'abavandimwe tugafatanya muri umurimo tugakora imana kandi ntidukangwe n'ibikangisho by'umwanzi uko biri kose ahubwo tukamenya yuko ikibazo naho cyabashyize gite yesu ari umuti w'ibibazo ibyo ni byo mbasabira nange nisabira mu izina rya yesu reka mbaza abantu b'imana muri aho ibanga niba bavuga bati mama ntabwo nagenze neza uko bikwiye hari kubera byagenze ariko iyo ndebye nsanga ari ukuntu nashoboye ntabwo nigeze nshikama ndasaba imana mu mbabare mu izina rya yesu niba ndakwibutse nshikiza mbese yesu akunze mpangira amaboko yawe ibi ntabwo ari umukino nshyira hejuru cyane yesu akurebe nange nshyira hejuru imana itugirire neza satana atsindwe mu izina rya yesu reka mugire umuntu usabe ntabwo nshaka kwicara niba wumvuga ati mfashe icyemezo ndagusaba yesu nta bwoba haleluya niba ari utegeka iyi si ukaba utegeka ijoro n'isi ndashaka gukiranuka uko byagenda kose guhera umunsi mfashe icyemezo wowe urahari niba uhari ndakwinginze ngiye gupfuka amahanga nawe uze gupfukama ngwino niba hari uko byagenze ariko ufashe icyemezo ukaba uti mu izina rya yesu ndashaka kugendera mu kwizera ntabwo uguze ngwino dupfukamuze umuntu wese azi iki akwiriye gushakira hano ukeneye kureba si ijwi ryawe reba yesu uvuge yawe uko byagenze ariko ndafata icyemezo ndashaka kugendana n'imana uhereye imoso uko byagenda kose ngiye kubana nawe yesu nyabuna ngwino ngwino iba ari isaha ikomeye cyane mu bugingo bw'umuntu iki kiba ari igihe cyoroshye kiba ari igihe cyo gufata icyemezo bamwe bakagifata abandi bikabananira kandi bikakunanira bitakagombye kukunanira ngwino dutabaze imana ngwino dufatanye dutsinde mpande guha umugisha isa kwakira nyabuna iyo ntabwo ari gakuru hari uwo uyihabwa yesu arakureba
ntabwigeze umubabaza ntabwigeze utandikira ntabwo byaba byaragenze ukaba waragize ntambwe uteye inyuma uteye usubira inyuma satani natsindwa mu izina rya Yesu ngwino Imana iguhe umugisha reka amasaro asigaye yicaye aho ngaho uba wumva wifatanyije natwe nawe upfukamira ku buryo masize wese aturutse imbere y'imana ugira icyo ubwira imana mu mutima amasogonda atarenze ejo n'atanu niba hari icyaha aturuke imaturire niba hari icyemezo ufata umubwira ugifate nanjye nakomeza nsenge nyuma y'amasogonda twishime dusenge Uruwera uruwera uri imana kandi tuzi neza ko ntayigiranye ihwanye nawe kano kanya dutangaje ko satani atsinzwe mu izina rya Yesu aratsinzwe mu mibereho yacu aratsinzwe mu bagabo n'abagore bacu aratsinzwe mu bahungu n'abakobwa aratsinzwe mu bana bawe bapfukame imbere yawe haleluya nta ijambo na rimwe nabashaka kugura rikora ku mitima ariko Yesu wavuze ndagira ngo mwinginge umuntu wese upfukamye imbere y'Imana abikwiye ku mutima afite icyo yatekereje ntabwo icy'ingenzi ari ibyashize icy'ingenzi ni ibigiye kuza satani natsindwe mu mibereho yacu natsindwe ku mwana wowe wese upfukamye ndakwinginze wowe wanasenze kansubize igihe cyose koze ikiganza cyawe kuri buri wese reka imbabazi z'Imana y'ubuzima reka gucanwa kwawe kutahe reka iki cyemezo kiri icyemezo kidasubirwa haleluya tuzahagara imbere yawe tugatsinda duhe imbaraga igihe umwanzi yashegeje zoborwe nawe ibikomere yaduteje byoborwe nawe intege nke yaduteje zikurweho mu izina rya Yesu turashaka kuba abana bawe ibindi byose tubishyize amaboko yawe uko byagera kose haleluya ijoro ntitwiteho hari n'ubihamya ashinga hari ubwibaza ariko byashoboka satani natsindwe mu izina rya Yesu ufite imbaraga zihindura n'umwicanyi akaba umuntu w'imana akanagukorera haleluya ntabwo wabura gukemura kiriya kibazo ngo nta kazi ngo ni iki reka tube mu ruhande rw'imana kandi ndagira ngo musabe Yesu ndakwinginze ngende mu ngo zawe sanga abana turimo tubyara sanga abana twazanye muri iki gihugu bakaba batangiye kubakurira satani natsindwe turwanirire bari kumenya yuko iyi si nayo atari iyacu haleluya nubwo twaje satani aracyari iwawe nta mudayimoni akangwara ziriya nzu turimo nta musatani akangwara turiye n'ajya mu afuriko nta akangwara n'ajya mu supamaketi oya aracyateza sangwa yateza iwacu kanseri yayo aracyateza kwa kwiheba kw'abantu iwacu abantu bari hirya muri iki gihugu rero twaramumenye natsindwe mu izina rya Yesu ndagira ngo musare aha turi hehe gutubera umuvumo atubera umugisha atwegereza imana maze twe n'abana batwara n'abafasha batwara bidatinze tuzazamuka iki kintu turi imigisha y'imana umunsi wose turi imbere yawe utwigishe turagutegereje mu izina rya Yesu amen tugeze ku kiyaga amen ngiye tujye buke amen wa bari bafashije twese twese hari twaze tujya kubaza ushobora kuba utarabyakorwa kuko kubura kabiri
munsi ijambo ryiza rikaba ari gukoze ku mutima ukaba ugambiriye kubatizwa. Wenda wasubiye inyuma, wenda wavuye mu byizerwa, wari warabatijwe cyangwa se wari utarabatizwa, ariko uyu munsi ukaba wumvise iyo wifuza kongera, wifuza kubyara ubwa kabiri. Ese waba uhari? Waba uhari? Eee, hanyuma haguruka muzima, haguruka, manje inyuma. Hari undi uhari? Haba hari undi? Iteraniro ringana ritya, uyu musaza Imana imuhindure imigisha. Haba hari undi? Basore bacu muri hano, bakobwa muri hano. Nta muntu uri hano wumva yifuza kubatizwa. Akavuga ati uru rugendo, aya masaha maze rero nicaye, mwigishwa, mbwirizwa, mfashe umugambi, nari ngiye kubatizwa. Yaba hano? Ntabwo hari se? Ntawe? Ni ukuvuga ngo twese twaje duherekeje umusaza wacu. Ndashima Imana, ndashima Imana kugeza kuri uyu munsi kuko bivuze ntabwo nabatizwa, ariko rero ni ubundi buryo kubatizwa. Imana nari nkwiye muri Afurika, Imana ni ukumva ndambuka muri iki kirere cyose nkora, sinasitaye nari ikintu cyumbaho mbona ngeze muri Afurika muri Amerika. Rero kuko ngeze muri Amerika icyo ni igituma nifuza kubatizwa, nanjye mbaza. Amen. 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 Basore muri hano, hawe niba uhari haguruka kuhuta, ikigihe cyo kugucika niba uhari. Witama ni ukuri uri Imana nziza, Imana y'igikundiro. Urukundo rwawe nta kintu na kimwe gishobora kuhindura ku mwana w'umuntu. Urakoze Imana dukundwa dukunze bikomeye, muri kano kanya tugaburi ngo ibiryo by'umwuka. Urakoze kuri pasoro watuboherereje akatugora amagambo meza kandi afashije umwuka. Ndakwize Imana yawe ngo dufashe mu mwuka, reka ubwo tugiye gusanga ibiryo by'umubiri udufashe kugira ngo tugaburi ngo tugaburi udahaga nyagasani. Maze gusohoka kwisi twicaye hasi dusangira tugaburi umubiri, umubiri ari wo nyagasani umwuka wicayemo. Reka twese dusabane dushyigikirane dukundane dusenyere ku mugozi umwe, maze umwuka bigaragaze muri twebwe nyagasani, maze ukomeze kunezerwa ijambo ryawe ryicaye muri twebwe kandi dushyire mu bikorwa uzaga ku nyagasani. Aza twese dugusanganira dushaka ibintu gushaka ibyo dusenyere kandi twese dushyike mu kudera mu buzima bwa Yesu. Amen.